n'aborozi bo mu murenge wa Bigogwe wa karere ka Nyabihu ndetse na bo mu murenge wa Kanama wa karere ka Rubavu bavuga ko bagemuye amata ku ikusanyirizo rya Rusha none ngo bategereje kubishyurwa amafaranga yabo baraheba ke turaborozi turayikamira Kanama tabara yajanye niwe muzungu dufite mbese niwe umuga dufite none subwo ufite umwana ku mashuri abahawe inzuri ntitugire amasambu yo guhinga tugomba gutungwa n'inzuri zacu rero niba ndagomba gutungwa na rwa rukwezi kugapfa umucuruzi nafasha ideni ya kawunga nafasha ideni ry'umuceri ntamwishyuye azanyizera dahemba rero tweguye bituruka kandi tubanjura turabanjura tukabanjura kugihe rero igituma bataduhemba ntamata tuyabanjura hariya buri munsi twategereje twarahebye baduha ejo bundi twayahebye Ababorozi baravuga ko kutishyurwa amafaranga yabo birimo kubagiraho ingaruka nyinshi zirimo kubura uko batunga imiryango yabo kutishyurira abana amafaranga y'ishuri ndetse no kubura uko bishyura ubwisungane mu kwivuza n'ibindi kwirukana abana kabwa nyandika ka cooperative duhembe twabaza president wa cooperative ngo turayabaha turayabaha tubona n'amafaranga ya mitiweri bo bari gutangira kutwishyuza ngo rero turashakira ngo muzatuvuganire ibyo bintu rwose bayikurikirane baje baduhembera kugihe bashingiye kuri izo ngaruka zitandukanye bahanganye nazo ababorozi barasaba kuba kwishyurwa amafaranga yabo kugira ngo bashobore gukemura ibibazo bahanganye nabyo batwishyura amafaranga yacu tukora business yacu ubundi baduhemba kugihe tubona amafaranga yo kwishyura abana ku ishuri tukabona amafaranga yo gukoresha n'ibindi byo mu rugo bisanzwe umuyobozi w'iri kusanyirizo rya Rusha mutazihana ni Pomuseni aravuga ko gutinda kwishyura aba baturage amafaranga yabo ngo byari byaratewe n'uko umukozi ushinzwe imari no guhemba abakozi yari yarirukanwe mu kazi kubera amakosa yamugaragayeho maze asiga yangije ikoranabuhanga ryifashishwaga mu guhemba aba baturage gusa ngo kuri ubu iki kibazo cyamaze gukosorwa ku buryo aba baturage bagiye guhabwa amafaranga yabo bo ikibazo ko cyaje hari umukozi wadukoreraga kontabure yaje kwirukanwa yirukanwa kubera amakosa yamugaragayeho kandi yaragiriwe inama kenshi ubwo agiye amaze kuhava ubwo twifashisha sekretari mwaze guhemba kuryahemba ubwo muri IBM kugira ngo ahembe biza kutamworohera sinzi ko kontabure ibyo yabikozeho yasabibwiza atabikoze neza twifashisha abakozi ba Rwanda Revenue baza kudufashamo byarakemutse rwose ubu tuvugana nawe ndimo uvugana n'abakozi ba banke ba beka amafaranga arimo yashyira ku makonte y'abanyamuryango ba koperative iri kusanyirizo ry'amata rya Rusha ryubatswe mu murenge wa Bigogwe wa karere ka Nyabihu rikaba ari kusanyirizwamo amata y'aborozi bo mu turere twa Nyabihu na Rubavu aho ryakira litiro zigera ku 3500 ku munsi gasto ni rembere BTN TV Aba ni bamwe mu babyeyi barerera muri groupe scolaire Gisozi ya mbere bavuga ko babangamiwe n'umutekano mu cy'abanyeshuri babakomeje kugirira muri kino kigo ngo doreka ababyeyi bafite abana bari kwiga muri primaire bari gutegwa nabo muri secondaire bakabahohotera bakabakubita aho kuri uyu munsi aba babyeyi berekeje ku kigo kubaza ubuyobozi bw'iki kibazo cyagenze ubwo abana babo bategwaga bakabakubita bakabamena umutwe ndetse undi nawe bakamukomeretsa akaboko aba babyeyi nkuko babigarukaho nuko abanyeshuri barererwa kuri iki kigo bagira urugomo rukabije cyane ugasanga barwanye abakuru ntibamenye ko hari abatoya noneho rero ku buryo nyine n'uwanjye yabikomerekeyemo ubwo rero ni nacyo cyatuzanye hano kuri iki kigo twagira ngo rwose tubaregeye ngo badufashe gukemura ikibazo cy'abo banyeshuri bakoze urugomo tubona nta kintu babikozeho baravuga ngo nyine ngo twese turi ababyeyi ngo ntabwo babatumye turavuga tuti ntibabatumye ariko ugomba guhana umwana akamenya ikosa yakoze iki gigo rero kenshi cyane tuza baduhamagaza batubwira ngo abana barwanye tuza twitaba batubwira ngo abana barwanye ngo abana bakomerakiranyije ngo abana bagize mbese iki kigo mbese natwe tukibazaho ndiye mu byinshi kandi abana barangiritse cyane ni ukuvuga ngo nabo basegonderi ni ukuvuga ngo barabibabwiye baravuga ngo n'ubundi barabahigira n'ubundi ejo ku wa mbere bari basanye ibyuma byo kubatera ngo n'ubwo mu kanya bari bahari bari kubabwira ati ngo bazabakuraho amanota ngo nicyo kintu ngo babahanishe
urababwira ati se nkamwe nk'abayobozi ubwo urumva kubwira umwana ngo uzamukuraho amanota kuvuga ngo rero twebwe icyo tubasaba turasaba ko mwatuma aba babyeyi kandi bakomeza bavuga ko iki kibazo gikomeje gufata iyindi ntera muri iki kigo cya groupe scolaire ya mbere gisozi ngaho umubyeyi aba ari mu rugo agahamagarwa n'ubuyobozi bw'ikigo babwira ati umwana baramukomerekeje nimuze mujyane kwa muganga bakavuga ko imbwi bakomeje gukorerwa abana babo ari akarengane nobere mikorere yacyo kuko niyo twitabye baduhamagaje ntabwo ba mbese bavuga ngo batereka dushyiri hamwe ikibazo abanyeshuri tubahane aba ni imirerere yaha y'iki kigo imirerere yaho ni mikeya rwose bameze nk'aho nta kintu bitayeho ni ukuvuga ngo imirerere y'abana bacu irimo irangirika rwose mwatuvuganira iki kigo bakareba uburyo ki abayobozi bacyo nk'ubwo ngubwo guhera kare kose ngo directeur yanze kwigaragaza yanze kubizamo bakabaye bababa hafi bakamenya ngo aba bana n'aba ntabwo bangana n'ejo babasanze muri classe ngo bazana amarakirete barabahuragura ngo babasanga muri klasi na mwarimu yicayemo urumva ko ni ibintu ndengakamere nta kintu ubuyobozi bubyitayeho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'iki kigo cya groupe scolaire ya mbere ya gisozi kwavuganye n'umuyobozi w'iki kigo Evariste Manzimuze atangariza BTN TV ko iki kibazo bakimenye kandi ngo bakomeje kugikurikirana bakoze ku gatanu mugoro baramukunze bamenye ko abana bakoranye urugomo hariya kuri fawe abana no mu wa kabiri babiri Muhirwa Dani na Singizwe France basagarira witwira Fabrice wo mu wa gatandatu intandaro ikaba yarabaye amapera abana bakomeye bari bafite hanyuma ngo basegonderi barabasaba barabima bikomeza gutyo ariko byanabaye n'ubundi ku wa kane bakomeza kugirana inzika nibwo rero ku wa gatanu n'umugoroba batashye ahagana mu masaha 12 basaganiriye kuri fawe witwa Fabrice arakomereka twebwe rero kubera ko ikibazo cye cyabereye hanze twategereje ko abana baza ku wa mbere kugira ngo tukinjiremo twumve uko bimeze ariko nyirabazana cyane cyane witwa Muhirwa Dani uyu munsi kugira ngo abana bakosore tukire ku murongo hanyuma n'ingaruka zindi byateje hamwe no kwivuza kwa Fabrice nabyo bibonera umurongo ariko natwe ku rwego rw'ishuri y'ibyo ngibyo nyuma yo guhuza ababyeyi turaza kureba turebe ngo ese aya makosa Muhirwa Dani na Singizwe Prince wo muri secondaire bakoze gusa kuri iki kibazo aha twabajije ubuyobozi bw'ikigo cya groupe scolaire ya mbere ya gisozi niba ari cyo bugiye gufasha aba baturage mu kuvuza abana butubwira ko nta bije y'ikigo yo kuvuza abana bagira twebwe rw'ikigo nta bije dufite yo kuvuza umwana yo kuvuza abanyeshuri icyo hano cyo tugira no gutanga ibibanze tugira hakiti kubutabazi bw'ibanze umwana wewe ugize ikibazo aba yakomereka bidakabije tukagira amatuko utunini tw'umuriro nta buvuzi buhambaye dukora nta bije dufite gusa n'ubwo ubuyobozi bw'iki kigo buvuga ko nta bije gufasha abanyeshuri ihari bafite aba babyeyi bavuga ko aba bana babo bakomeretse cyane kandi bikomeje gushyira ubuzima bwabo mu kaga bagasaba ubuyobozi ko bwagira icyo bwakora kugira aba bana babashe kuba bajya kunyuzwa mu mashini kugira barebe niba nta kibazo baba baragize mu ngingo ngendi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda I Kigali ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Gisagara mu murenge wa Ndora umunyamakuru wa BTN TV yerekeje muri aka gace maze bamubwira ko ngo muri iyi minsi bafite ikibazo cy'inzara itaboroheye kuri ubu bashonje cyane bafite ikibazo cy'inzara mu iso kuko bitewe n'ubukene bw'inzara hari inzara ubu barajeje utugori tudafashe aba baturage bavuga ko ngo nyuma y'aho ibiciro by'ibiribwa bizamukiye kuri ubu ngo ubuzima babayeho ngo ari ubuzima bushaririye cyane
kuko ngo usanga wagerageje kubona amafunguro byibuze ngo yabona mu masaha nimugoroba cyangwa se ngo ubundi bakanaburara ngo n'amafaranga bakorera bashakisha mu misiri ngo ntacyo bamarira bitewe n'uko ngo ntacyo abasha guha ku isoko kubera ibiciro by'ibiribwa byazamutse cyane. Ibikomeje guhangayikisha ubuzima bwa bamwe mu baturage batuye muri aka karere ka Gisagara. Kubera nta kintu na kimwe gihendutse mu bihahwa byose biri mu isi. Mironko ni 18 ikiro kiri ku cyatanu. Mirishye. Gibaze nawe nk'umuntu hingira igihumbi azabona mironko byageze. Ubu niba nakishura igihumbi. Umwana ashaka kurya mironko y'icyatanu ibishyimbo. Kandi rero ni cyarindwi twanabigeje aho mutindi. Ndetse ndu n'umucuruzi ndabicuruza. Ashaka kugira ngo rero n'ubuyobozi budukuriye. Urebe hasi. Muhere ku baturage bo hasi urabona umuturage arahingira igihumbi najya ku isoko akagurira umufungo wa 500 w'ibijumba afite abana 4-5 nta kintu wamumarira numva ngo bariba bitewe n'inzara bafite nta kintu gihari pe abana barimo barabamayibo kubera ko mu rugo iwabo nta kintu gihari ubukene buhari nta bijumba dufite nta bijumba dufite kandi ibi bigiye mubona kuri aya meza duturuka hirya no hino mirongo ne n'itandatu ubuhinzi ari guhingira inote y'igihumbi ikiro cy'ubugari kigura 800 cya gihumbi rero uragifata wajyana mu iduka bakagusiza amafaranga 300 yoni n'umunyu n'amamesa tukabuka itutaka muri urwo aba baturage banavuga ko ngo niyo leta itanze inkunga yo gufasha bamwe mu baturage batishoboye cyane cyane mu gutanga ibiribwa ga kenshi na kenshi usanga inzego zibanze zikunze guha abifite kandi hari abakenenya kujya batifite yije barera ku giciro kandi n'abacya gatatu baba batabashije baba ntacyo bafite rero buke twaba dusaba abayobozi nta mbuto dufite niyo baduha imbuto yenda twabasha kwijya kuko iki gihe byararumbye byararumbye nta izuba ryarabirumbije nta mbuto dufite urumva nk'imbuto y'icy'umunani icyarindwi tudafite imbuto ntacyo twageraho inzara irahari iyo ngize imana rya nijoro inkunga yaraje y'ibigori n'ibishyimbo ariko nyine kwa kundi abazwi nibo babibona mvugane ushize batuzaniye ibigori tuzi ko buri muntu wese bigomba kumugeraho niyo ari gutwara 20 cyangwa 3 zari kuduhaza ariko barazizanye mbese byariwe n'ubundi bene kubirya abantu bakomeye nabo babiriye kandi abaturage bahari. Umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuzi bw'akarere ka Gisagara ngo tubaze nimba aricyo bafasha aba baturage bavuga yuko ngo inzara ikomeje kuvuza ubuha muri uyu murenge wa Ndora ariko nta kibuzi bw'aka karere bwigeze budutangariza mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo ntibadusubiza ariko mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Hakomeje kumvikana hirya no hino mu gihugu yuko ibiciro by'ibiribwa byazamutse ku isoko ibyatiwe cyane cyane n'ibura ry'imvura maze rigatera amapfa mu baturage. Kuri ubu ariko nanone bamwe mu baturage bakomeje guhangayika bavuga yuko ngo n'imvura iri kugenda igwa gake ibyatuma nanone hashobora kuzaba amapfa bitewe no kugenda habura imvura. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson aha ndi mu karere ka Gisagara ndi mu murenge wa Ndora ndi mu ntara y'Amajyepfo.